Kristu nami ganza yaku ganza, ganza zawara zinze, oyla miyaku mi, teye kamala yusuza, Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru tariki ya 10 kwezi kwa 4 2022. Uyu munsi ni cyumweru cya gatandatu kigisibo, akaba ari cyumweru cy'ubabare bwa Yesu Kristu, icyumweru cy'amashami. Bavandimwe, ibihe turimo byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bihurirana neza n'igihe cyubabare n'izuka bya Yesu Kristo. Kuri uyu munsi turabona Kristo umwami ashagawe avugirizwa impundu, ariko se izo mpundu zizamara kangahe? Ibyo byose bitwereke umutima w'umuntu kumeze, ariko binadutera imbaraga zo kudakangwa n'induru. Uyu munsi rero turi buzirikane ubabare bwa Nyagasani, tubuhuze n'ubabare bwacu, maze tubonemo urumuri rwo kubaho. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, mutwa 50, murongo wa 4 kugeza kwa 7. Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi ambwira icyo mvuga, kugira ngo menye kuramira uwarushye. Buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa. Nyagasani Uhoraho yanzibuye amatwi, nanjye sinabyangira ndetse sinatezuka. Nategeye umugongo abankubitaga, imisa yanjye nyitegeza abamfuraga ubwanwa. Uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga bancira mu maso. Bavandimwe, uyu mugaragu utotezwa ubabaye wigabijwe n'abagiranabi, mu by'ukuri yabuze aho bahungira. Niyo mpamvu atega umusaya agatega umugongo, niyo mpamvu atega amatwi ibitutsi bamutuka. Ariko ibyo byose birimo kumubaho, hari ikindi gikomeye kubirenza. Ati cyakora Uhoraho arantabara, agatuma ibitutsi bitansha intege. Uruhanga rwanjye ndarukomeza nk'ibuye, kandi nzi ko ntazakorwa n'ikimwaro. Muvandimwe, uwiringiye Imana ntateze gukorwa n'ikimwaro. Yiringire mu bibazo ufite, yiringire mu bwoba ufite, yiringire mu bintu bidafite ibisubizo ufite, yiringire mu mwijima urimo, yiringire mu gushidikanya urimo, yiringire mu bushomeri urimo, yiringire mu gutotezwa wenda urimo, yiringire muri byose. Humura, hari umunsi izagaragaza ububasha bwayo. Icyonzi n'ukuyizera adakorwa n'isoni, ntakorwa n'ikimwaro. Wenda abantu bashaka kubona Imana itinze kugusubiza, bati nta yaramwibagiwe cyangwa yamwumvise. Ariko nibazi amabanga y'Imana. Imana igira igihe cyayo, kandi igihe cyayo ntigihera. Mureke rero tuyirangamire no muri iyi minsi, abariyo twizera yonyine. Imbaraga zose zo kuri iyi si n'imbaraga zose zo munsi y'ubutaka zikuzimu, nta na nkeya nta na zimwe zabasha kuyihangara. Turazirikana kandi Zaburi ya 21. Mana yanjye, Mana yanjye, niki cyatumye untererana? Bavandimwe, aya magambo ya Zaburi ni n'amagambo Yesu Kristo yasubiyemo ku musaraba. Mubabare bw'umuntu wese usanzwe hari igihe abona akabona Imana yagiye, Imana ntihari, akagerageza kuyihamagara n'imbaraga ze zose, igakomeza igaceceka. Na Yesu byamubayeho.
ariko nekereza ko iyo bitamubaho twari kuzikanga twari kuba tugowe ariko kuko nawe yatatse akagera kure mu babare bituma twumva bituma dutabara bituma atuba hafi mana yanjye nicyatumye untererana bavandimwe aya magambo atwereke ko Imana nyagasani datu tushobora byose atatabaye kugira ngo agaragaze ubasha bwe ahubwo yashakaga kutwigisha isomo rikomeye dukura mu babare bwacu maze yemera ko umwana wayo w'ikinege ababara Yesu arababara kugira ngo natwe babare bwacu butaza dutsikamira Yesu arababara kugira ngo natwe nitubabara tumenye ko turimo dusana Yesu Yesu arababara kugira ngo tubone ko natwe wabare bwacu hari cyo twabukoresha tugakiza abandi tugakiza isi natwe tukikiza wabare bwawe rero ntubupfusha ubusa utakira imana kandi humura irumva gusa hari igihe dasubiriza igihe ushakiye kuko ifite ububasha bwo gukora igihe ishakiye kandi burya igihe cyiza niyo ikizi tuyizere muri byose isomo rya kabiri turarisanga ibaruwa Paulo intumwa yandikiye abanyafilipi umutwe wa kabiri umurongo wa gatandatu kugeza kuri 11 bavandimwe Kristo Yesu nubwo yari afite ibimerere ye imwe n'Imana ntiyagundiriye kureshya nayo Yesu yari Imana yasaga nayo yari afite ubasha bwose ariko ibyo yarabisize burya bavandimwe gukunda ni ugusiga ntushobora gukunda umuntu ngo umwitangire ntacyo wigomwe Yesu rero yigomwe byose yigomwa kureshya n'Imana yigomwa kugaragirwa araza aho umugaragu n'ikimenyimenyi tuzamubona ejo bundi kwa kane mutagatifu yoza ibirenge by'intumwa ze suko yarayobewe ko ari Imana ko ari umwana wayo ikunda suko yarayobewe ko ari ugenga byose ariko yigize umugaragu kugira ngo twigishe urukundo uko ruteye urukundo uko ruteye nuko nguko ruritanga rukagera ku ndunduro ngo hamariye kwishushanya n'abantu yicisha bugufi kurushaho yemera kumvira ageza gupfa apfiriye ku musaraba Yesu yapfuye nk'umujura nk'igisambo apfa kimwe n'abanyabyaha ariko yarapfuye kandi urupfu rwe ni rwandikwe mu mateka ko ari urupfu rwadukinguriye ubuzima mwabonye urupfu rubeshaho Kristo warapfuye njyewe mbaho nawe muvandimwe Kristo yarapfuye ubaho mureke rero impfu zacu za buri munsi impfu zituma tutagira ubuzima bwiza impfu z'umutima n'iz'umubiri zatuboshye tuzihe Kristo maze adutabare adukize kuko ni umukiza w'ibihe byose icyatumye Imana imukuza nuko yayumviye akageza ku rupfu none ubu mu ijuru no ku isi indimi zose zamaza ko ari we nyagasani Imana igahabwa ikuzo muvandimwe rero Kristo arakumurikira aragukunda kandi arakwibutsa ko hari umunsi uzabona ikuzo ariko ikuzo ntiwaribona utanyuze ku musaraba utanyuze mu babare Ivanjiri ntagatifu uyu munsi tuzirikana ni ivanjiri y'ubabare hari abavanjiri birateganijwe ariko turazirikana ivanjiri ngufiya yateguwe ivanjiri uko yanditswe na Luka umutwe wa 23 umurongo wa mbere kugeza kuwa 49 ikoranyiro ryose rirahaguruka bajyana Yesu kwa Pilato batangira kumurega bavuga bati twasanze uyu mugabo agandisha igihugu cyacu akabuza gutanga umusoro wa Kayizari kandi akita Kristo umwami Yesu baramureze bamuciriza urubanza
abantu banyuze mu bigeragezo byo gucirwa urubanza barengana bazi ukuntu bibabaza gucirwa urubanza udashobora kwisobanura cyangwa se wisobanura ntibakumve nibyo byabaye kuri Kristo yajyanwe kwa Pilato Pilato amuhata ibibazo by'urudaca ariko Kristo ntabwo yataye inzira ngo avugavuge amagambo y'ubusa yaramubwiye ati ndi umwami w'abayahudi nawe urabyivugiye bivuze ko ntabwo bayarafite bwo kuba yakwihakana icyari cyo twibwe kenshi tugize ubwoba twihakana bo turi bo tukihakana abandi tugatangira kuvuga ibinyoma Pilato rero yumvise Yesu aratangara maze aza kumenya yuko atwarwa na Herodi amohereza kwa Herodi Yerusalemu muri iyo minsi Herodi abonye Yesu arishima cyane kuko yahoraga yifuza kumubona kubera ibyo yamwumvagaho ndetse yizeraga kumubona akora igitangaza birashoboka ko abantu baciraga Yesu urubanza bibwiraga ko Yesu ari bwikize ariko Yesu ntiyabikoze uko niko rimwe na rimwe natwa dahutiraho ngo adukize uko tubyifuza tukagira ngo hari nta gifite ububasha ariko abo ufite gusa ntakoreshwa n'amaranga mutima Herodi rero nawe yaramwumvise ndetse yategereje igitangaza amazi ibazo byinshi ariko Yesu ntiyagira icyo amusubiza atwerera abaheza bitamona bigisha amategeko baraho bamurega byinshi Herode afatanije n'abasirikare be aramushinyagurira cyane amuhindurira urw'amenyo hanyuma amwambika umwenda urabagirana amusubiza cyo kwa Pilato Herode na Pilato bahera ubwo baruzura kandi mbere hose baraziranaga mwabonye abantu bakunana kubera ikibi bahuriyeho muvandimwe ntuzakunda umuntu kuko muhuriye kukwanga undi icyo ni icyaha gikomeye kandi n'ubugwari Pilato na Herodi bavirinda imwe kuri Yesu ndetse bamucira urubanza bemera kurekura igisambo aho kurekura Yesu Yesu yarababaye ageraho acirwa urubanza n'imbaga igira iti nabambwe nabambwe ku musaraba bavandimwe ngiriryo iherezo rya Yesu agiye kubambwa ku musaraba gusa Yesu no ku musaraba azagaragaza ko ari umwana w'Imana azakunda ageze ku ndunduro azababarira kandi ababara nyamara arimo arabwirwa amagambo y'agashinyaguro bati niba uri umwami w'Abayahudi ikiza ubwawe bamwandikira hejuru bati uyu ni umwami w'Abayahudi uwarubambamwe nawe umwe atangira kumutuka ati ngaho ikiza ubwawe ariko ikindi gisambo kitewe ntutinya Imana twe turazira ibyo twakoze ariko uyu ararengana Yesu abagihaye ijuru abacyanditse mu gitabo cy'abahire cy'intungane z'Imana Yesu kugeza ku ndunduro y'ubuzima bwe kugeza ashyira ubuzima bwe mu biganza by'uwamutumye yakoze ubutumwa bw'urukundo rwuzuye muvandimwe reba Yesu mubarebwe ntuzagire na rimwe utatira igihango cy'urukundo Yesu amaze gushyira ubuzima bwe mu biganza bya Data arapfa Ninde watekereza ko Yesu wakoze ibitangaza? Ninde watekereza ko Yesu wazuye abapfuye? Ninde watekereza ko Yesu wagaburiye imbaga? Ninde watekereza ko Yesu wabanyuraga iteka mu myanya y'intoki uyu munsi apfuye? Ariko arapfuye kugira ngo nagera mu mva abwire urupfu ati kuva ubu uracecetse kuko ngiye gutsinda ku mugaragaro. Muvandimwe rero nawe ntuheranwe n'urupfu kuko Kristo yararutsinze kandi arutsindira iwarwo aho rutuye
amaze gupfa umutware w'abasirikare abonye ibyo bibaye ngo asingize Imana avuga ati koko uriya muntu yari intungane. Nyamara yabibonye Yesu amaze gupfa, kuki atabibonye mbere? Hari abantu tubona ibyiza byaturenzeho, hari abantu tubaho turangaye tukazatangira kubaho twicuza nyuma. Muvandimwe, tangira uyu munsi ukorera Imana, kandi igihe Imana yaguhaye ntuzigere ugipfusha ubusa. Abantu bose ngo bari bahururiye kureba ibyabaye babonye ibimaze kuba bikubura bataha bikubita ku gituza. Abamenyi ba Yesu bose bari bahagaze ahitaruye hamwe n'abagore bari baturutse mu Galilaya bamuherekeje bakomeza kubyitegereza. Bavandimwe, rero Yesu yarapfuye si umugani, ariko mu rupfu rwe hashibutsemo ubuzima butazigera buzima, ngubwo ubwo asezeranya abamukunda. Nawe urimo, nanjye ndimo, ubuzima bwa Yesu bwabaye umugabane wacu. Abukugabire kandi abikumvishe, kuko niwe wenyine ufifitiye ububasha, maze umugisha we uhorane nawe urakabaho. Kristu Mwami w'abantu, nyir'ingoma zose z'isi, nyir'ibyiza byose bibaho, nyir'icyubahiro n'ikuzo, ratwaganza. Kristu Mwami ganza nyakuganza, ganza watsinze, uwe mwana nyakukumi, tegeka manga yosuza, oruru mwami witanga, nimitanga. Kristu Mwami w'abantu, yaguriwe imanza z'abantu, kuri wa munsi w'urubanza twese tuzakunyura imbere, namudukize. Kristu Mwami ganza nyakuganza, ganza watsinze, uwe mwami w'inkumbi, tegeka manga yosuza, oruru mwami witanga, nimitanga. Kristu Mwami w'abantu, watsinze icyaha cyose kibi, utsinde icyaha n'urupfu, utugira abana b'Imana, yihitiyemo. Kristu Mwami ganza nyakuganza, ganza watsinze, uwe mwami w'inkumbi, tegeka manga yosuza, oruru mwami witanga, nimitanga.